Ugize neza kuboneka kuri uyu wa kane mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nkuko biba bisanzwe buri munsi ku gicaniro cy'ubuhanuzi buri gitondo aho Imana ivugana natwe bikomeye. Mpawe ijambo dusanga mu itangiriro ibice 17 umurongo wa kabiri. Ijambo ravuga ngo nanjye nzasezerana isezerano ryanjye nawe nzakugwiza cyane. Narinje kukubwira ngo Imana igiye kukwagura. Zoba telaskai. Uyu ni umunsi wo kwagurwa. Byakire bicakire mu mwuka wawe. Numvise Imana ikwagura. Numvise imbaraga zikwagura. Numvise ubasha bukwagura. Numvise umuriro ukwagura. Numvise imbaraga z'Imana zigiye kukwagura. Ndimo ndasenga nkumva kwaguka. Naririmba nkumva kwaguka, numvise kwaguka, Imana irakwaguye mu bucuruzi bwawe, Imana irakwaguye mu murimo ukora, Imana yaguye umuryango wawe, hari uburyo Imana ikwaguyemo kandi bw'imbaraga, hari uburyo Imana ikwaguyemo yaguye imigisha yawe. Haleluya. Hari uburyo Imana iyitubuye cyangwa se yaguye imigisha yawe iragutse. Ibiganza byawe icyo byajyaga bifata Imana irabyaguye. Ibyo wari waragezeho Imana irabyaguye. Ibyo utarageraho ugiye kubigeraho mu izina rikomeye rya Yesu. Ntiwongere guhangayika, ntiwongere guhagarika umutima kuko Uwiteka arabyanze. Uwiteka ananije ibyari bukunanize byose. Wakiye kwagurwa n'Uwiteka. Ndasengeye ibiganza byawe, ndabihesha umugisha. Ndasengeye ubuzima bwawe, ndabuhesha umugisha. Ndasengeye ubutunzi bwawe, ndabuhesha umugisha. Uyu munsi wakiye kwaguka. Yabesi yarasenze abwira Imana ngo imwagure, yayisaba ngo icyamuka mu mugisha ukagura imbago zayo. Imana yumvira gusenga kwa Yabesi. Nawe Imana irakumviye, irakwaguye muri aya masaha. Loke pala sky devai. Wakire kwagurwa n'Uwiteka, wakire kwagurwa n'Uwiteka. Wakire kwaguka mu bitekerezo, wakire kwaguka mu masengesho, wakire kwaguka the many four mu buryo bwo gukorana n'Imana, wakire kwaguka muri business, wakire. Ah, haleluya. Subiramo ngo nakiriye kwaguka mu izina rya Yesu. Sindi umuntu uguma ahantu hamwe, ndagutse mu izina rya Yesu. Reka tuvuge ngo haleluya. Imana y'amahoro ikumpera umugisha. Rero ugubwe neza muri byose. Reka nkubwire ngo nakupenda sana. Bye bye.